Kari tayari. Cheka ri tayari buse yabo. Niba ri tayari ubwo twagiye niba tari tayari twikomereze mu bindi bibi bihari. Oya batari tayari ra. Abatari tayari si mbona ri tayari. Meze neza. Ukino umugiye kumupima. Naje mufitiye moshi. Ara no nta nubwo yarize cyane. Kino? Kunabona gafite ibitekerezo byinshi. Yatembaga ajya mu nda. Ntungu. Ahangwa. Iyi ni wese? Eh ne Jean Felix ngagarutse muri Barcelona na Atletico Madrid. Ah papa. Na mubonye. Benshi burya si ikintu. Benshi si ikintu. Burya ateye iriya penalty. Tumuzane ntushyigira indicative. Kwihariye yaravumbuwe. Kunyibutsa hari abantu inyibutsa. Ariko nanjye ari akantu ntayirukaga. Uriya ubanza mugeranye hamwe ku kazi mu kanya. Hari ikintu kitagira indicative ra. Kibanzize. Ubanza Samudi yananiranye neza neza. Samudi yabaye ikibazo kabisa. Ya indicative y'aba bavandimwe. Simbizi. Ah bavandimwe mbaheruka kera cyane. Bavandimwe mbaheruka kera cyane kabisa. Yarukuntu arukuntu ama settings yari ivanze. Byo byo tsambwira bwana Ivan. Ariko ndibaza byakunze none ubu Ivan? Sawa. Tugende rero turebe bice birimo biragaragara ku mbuga nkoranyambaga n'amafoto menshi y'amarira y'uwitwa Pepe CR7 nawe yumiwe. Ubona yuko mu byukuri ibitekerezo ni byinshi aribaza nzagaruka sinzagaruka. Pepe barahatangiranye kuva 2002 muri Sporting Lisbon. None barasanga aho basozanyije habari kumwe mu mwaka wa 2024 mu marira menshi y'aba bagabo bombi. Pepe ku myaka 41 wavuga ko nawe ari byo bya ari bwo bwa nyuma ntiyababeshye. Ubwa nyuma kongera kumubona mu yandi marushanwa nibwo bwa nyuma ya Portugal ntawe yaratinze. Yaratinze. Naho urabona ingene bivuye. Eh? Atasharira. None. None ko hari ibyana by'imigirigiri. Nabwiwe ibibona ko amaso atukuye. Cyane. Ariko nuko ari kesho y'imyaka tukabirebera mu myaka Pepe yarushaga ba defenseri bose Portugal ifite muri yero. Muri no yero Diaz arugumubonye. Bose yabarushaka. Diaz wa Man City. Kwa mgani wa jato. Pepe yarushaga ba defenseri bose Portugal yari ifite muri yero. Yes, imyaka n'imyaka nyina ashobora kutagaruka. Sinkubeshye nabonaga. Anterim ya contact yari Mayo Febre. Ahantu hose ku myaka 40 ahantu hose ahubwo hasabye intervention miski. Yarafite za intervention ariko chatu ngiye mbona ari ahantu mbona si nkani muguru. Ahago Pepe yigeze abaderange na equipe de France. Pepe ni nashaka gupima Pepe ariko muri hejuru ariko ubundi she Sojar d'attaque bafusinga la nature no muri iyi saison ishize sibageze muri kimwe cy'umunani kirangiza cya Champions League Porto ari kwikamata wigeze ubona ari umwataka umudiranja nabo baza Arsenal n'abandi batanu wigeze ubona ari umwa mudiranja sinzi ko kaye ya mudiranja ngiye kumwe na Jado pe nabonye ariwe mudefense mwiza yari kamase niko navuga vraiment kuri quarantaine wa mfesita muri match yari kamase n'umuntu kwibaza impamvu Pepe yabaga yabanjemo ntago yigeza guha impamvu yo kwibyibaza pe anyway nta nubwo ntekereza ko kugenda kwa Portugal abambere umuntu yareba ikijisha ari bamyugariro ba oya so nova rero yarakoze akazi ke niba mwemera mwese yuko ubwugarizi bwa Portugal nta wabutera ibuye. An equipe yabagendeye kuri note itari nziza ariko individuellement mu nshingano ze z'ibyo yasabwaga ahangaha hari byinshi yakwishimira uko agiye. Ku myaka rero 41 yasezeye abanyaportugal n'abakunzi umupira w'amaguru rero muri equipe y'igihugu ntaga bari amafoto ariko mu mupira bibaho desira amafoto nk'aya ngaya kubona umugabo nk'uyu ngo yari mu marira menshi turitse karira fete uravye kariyere yiwe hantu yaciye za Real Madrid ikombe yatwaye
ukaraba Portugal cyo yifasha nkuko je davuga muri defense yabo n'ukuntu ari mukuru ifoto nkiyo ntabwo inezereye ntabwo yarakwiye gusohoka arira yarakwiye gusohoka ahubwo yishimiye afise ikindi kintu gitandukanye n'ivyo niho mbona nti burya iyo umuntu yigiri hakiri kare biba byiza kuruta iyi myaka gukina ku myaka 40 kuzamuka hejuru burya sidiki hari gihe usanga uri kuronona n'ivyo wakoze kubera nkumbwira iyo ntabwo ari sorti nziza agiye nkuko oye iyi foto y'image azokoma yibona ati narangije gukina mu ikipe y'igihugu muri iyo image ntabwo ntabwo babishimishije ariko ni by'umupira safe parti y'umupira kimwe cyakane kirangiza ntago ari ahantu habi cyane ababo bagira namaranga mutima abana gitwaye ifoto wayibona Desire aba rwose ibana gitwaye ifoto wayibona akitwa y'ibyishimo ariko ndemeranwa nawe ko hari gihe biba ngombwa kwemera kuvuga ngo ibihe byanjye biri inyuma ntago bikiri imbere ntago bikiri none biri inyuma ukabyemera rwose abakurambere kanatsinda bati buryo uzirinde kwambarira ibicoceraho wambariye inkindi ya tugera turebe nibindi rero iva niba kuko none ari sawa iyi ngiyi bati yari penalty umudage yibwe namwe murabyemera umusifuzi Tyler bati Tyler nawe nabo muri kumwe muri VAR ano ntabwo mwigize mubanira umudage penalty mu byukuri muri Copa America penalty nkizi nahandi hose ziratangwa ariko sinzi impamvu muri Euro ku mugoroba weje abadage batigeze bahabwa ino penalty kuko yeya ubwo yakoraga umupira mu rubuga rw'amahina sinzi niba na 99% by'abasifuzi iri ya penalty batayitanga 99 9% sinzi niba batayitanga kuko kuriya kubo kuko kugaragara nta sinkubona gufashe kwegereye nka kwa kundi birinda gufashe ku mubiri yego pour moi c'est un bras décollé no nakaho kavuye ku mubiri yego atagiye mbona nyibona nabanje kubona ko atari peno ariko ni skandale kuri ni flagrant vraiment ni skandale ku isi ya football ifite VAR nta nubwo Anthony Taylor ari VAR niyigize imubwira ati base waje ukareba nawe ubwe ntabwo yigize agira curiosity tse mwandebeye tunze nirebere kuko niyo ugiye kureba kukurira mu byukuri tendance ye inamurega arabona baro ayimira agenda ariko yamaze guhingama kugira ngo umupira ugaruri yarabibona ko umupira urugiye position yewe iravyereka yamaze no guhingama nk'imodoka yacitse Borosante rega simfe nibyo turimo ikindi nacyo umupira yawugaruye warugiye umupira yawugaruye uretse no kuwugarura turimo turabona muri iyi minsi ko umupira upfa kuba wagukozeho udafashe ku mubiri waba ubishaka waba utabishaka ariko ahantu barinda basifura umuntu ajyamye koko kuri hanze wereka gusifura umuntu ahagaze kujya igisobanuro cyo buryiri atari penalty kuzansobanura buryo izindi zabayo byagorana ariko nibisanzwe kuri iyi match kuri umuvandimwe match ya munani ari ibintu bibajije ni nabyo wenda Desire avuga ati zino match ababongereza babiri ntago zaba zabagoye match ya munani kuva mu ntango uravye ikintu Pedri yasohotse yabana Michael River yasohotse ku makosa Michael River we sava ariko Desire byo amugana nyibukije nk'akantu reba nk'ukuntu umusore witwa Pedri yasohotse ku makosa abiri ari flagrant ya cross na habe ni karita y'umuntu n'avertissement yabayeho kandi ntugire ngo baramufite c'est fini Sefini yabirarangi byarangi. Urumva. Ushobora no kumara igihe kirekire kuko Anthony Taylor singe mwemera no muri premier. Buriya Olivier Michael Oliver afata. Hanyuma yakoresha uko ashoboye rero atangira ni igitugu nk'icya Sidique. Kandi ngo ni uwa. Umwacu gitangira. Inde. Ni uwa Anthony Taylor. Oh yeah. Umuryango ni umuntu wa Gomane. Yatangiranye igitugu. Yatangiranye igitugu nk'icya Sidique akanga buri umwe. Ahangana ho habayemo kumvirwa cyane bati nyabu na penalty nkingi uyanga gute. Muri rusange n'umukino wagoranye umukino wabonetsemo amakarita 16 y'umuhondo n'imwe y'umutuku abantu bati byari ngombwa ko uyu mukino ukomera gutya amakarita 16 y'umuhondo n'imwe y'umutuku yaje guhabwa myugariro Calvaya w'ikipe ya Espagne utazakina rero umukino wa 1/2 kirangiza iva twihute rero Didier Deschamps uko byanjye na kose abahari Igobwa ageze muri 1/2 kirangiza
atsindiye kuri penalty amaze no gutsinda afite nibitego bibiri byitsinzwe ikipe yabonye ariko bamyugariro bitsinze batiye umugabo nawe ubangarye no kugera ahangaha hehe havugenye hehe kimwe cyakabiri kirangiza ahari icaye mu biki nubikoresha mu bihanye ni yarari mu bihanye bati aba ari ibanga akora mu bihanye sitiye deja ageze muri kimwe cyakabiri kirangiza cyayero atsinze kuri penalty arimo nibitego bibiri ati abo bakinaga bitsinze n'uyu munsi raga ikipe iratsinda igitego muri open play kuri Didier Deschamps nibanga cyane twihute rero turebe mu byukuri niba ari hanyuma arahageze yawe ati mesa ageze muri kimwe cyakabiri kirangiza cya Copa America unda Tony Kroos avuyemo muri yero Kinubi nawe avuyemo muri yero umupira nyuma rero ya Ronaldo na Pepe twavugaga na Toni Kroos nawe yari yarabiduteguje nawe akabungu yagiye mu isi y'abantu batakina umupira byemewe n'amategeko azajya bikina byabatabigize umwuga ariko aragize tukabanya mu mupira bo ku isi aratwibye aratugendanye ariko zado abadagi muri natire yabo kuna kugenda kare arabibye arabagendana mpereye kuri yera ibyakinaga aratugendanye rwose yigendeye adagi bagenda kareje duba Stephen Fenberg adagi bagiye bagenda kare Stephen Fenberg buryo yagiye ba Jurgen Klinsmann bagiye bagenda kare sinzi impamvu muri nature yabo bagenda kare 35 ntago yabyakabije arabitwaye ibikombe kureka none umupira pana kuvuga ngo areke kureka burundu bagenda kare kandi ubona bagisoboye reba wa wundi wakiniraga Manchester United ninde Schweinsteiger bagenda kare reba ba Michael Ballack yemo ni micho yabo sinzi ukuntu bateye tuba babihombesha cyane iyo yatangiye kubyibazamo no kwicuza cyane ndi kumera Desire pourquoi 40 na pourquoi 30 niva pourquoi 40 ubone ko ari mu jenisi iruhande rwa kiniye gukina ariko se imibare ntisigaye ari imibare gusa yitangwe gukenana nabo wavyaye aba hagitse kuva mu kibuga Toni Kroos rero mutuvugana yaritse umupira 7 hari turi kuri nabona hari televiziyo naho kuri Plateau Jado induru zari zavuza abagabo babiri barebana ati no kuri cyo agomba no kubanza mu kibuga kubera iki ubona yaseze nawe rero uyu mugabo w'umudagi ubu ngubu azajya akira umupira wo ku cyumweru cyangwa umwe wa Desire kuwa kabiri no kuwa kane Toni Kroos iyi foto nayo abantu mo baramwibazaho ngo azaba intwari ryari mu gihugu cye Kolomoni okazio ku munota 65 baraguhaye Osman Dembele mininamo biranga umuzayirwa arakabije ariko ubu nanone y'u Faransa buza kubura igiko ino match iyi foto nanone ibizenguruka isaba tuwe Kolomoni iyo hepfo sinshaka kuyibona gukira nashimishije mfasha njewe nanjye ariko iyo hejuru Kolomoni nayo namuvuye iyo hejuru niyo nteye ikibazo Kolomoni namuvuyeho nanjye mbona yazana iyo hepfo yakoze ibikwiye ariko iyo hejuru iyo hepfo yari yakoze ibikwiye ariko umupira w'ejo ntabwo umudefense yari yakoze yazi ya Udivi yatinze nyine yikurura muzika bataza ngo azaba intwari ryari mu gihugu cye ibino bitego iyo aza kubishyiramo abari intwari Kolomoni mission statement ya Pirelli urayizi Pirelli Rwanda ngo mapine mission statement agajya ba Pirelli Pirelli ravuga ngo power is nothing without control yego Pirelli power is nothing without control Pirelli ndayamba which means ndireba iyo mafoto imbaraga ze nakiri zivuze ubukarani is nothing niba ukiri kuri rwego wumva ko uzatsinda igitegaruko wishe garidi nushobora kuzica garidi wowe Kolomoni uzambwira ni kikarani arigaze ariko hano abashaka kwica umunyezamu cyangwa bayatenga sino kumwica gusa ahubwo ubanza abashaka kwitagirana na rusorora ko kandi uyu muvandimwe agira Kolomoni ayo Kolomoni ikintu cy'ambere yubika umutwe ntamenye ngo ndatera hehe ndahingeka hehe abafaransa bari narura rushot vertonge ni yitsinze buri kwari ugushota nyine bagize ubwoba ati uyu mukino kwaza tukagutakaza koko Kolomoni yongiye gukora ubukolomoni yakuzwa ngahe na PSG kandi ubwaba yasimburanye nawe uwaba yasimburanye nawe ni wa muhungu wa Turamu nawe udatandukanye n'ibyo Kolomoni yakora nawe ni kimwe ntabwo tani Kolomoni yarambeshye nabonaga kabisa nanjye Kolomoni no mu Budage na Kolomoni nabonye mu Faransa biratandukanye iba ari champion wa mugari uretse katari na Kolomoni gusa
sindi mbombona irema offensive nimwe iri mu byimbo byayo mu ikipe ya de sindi monyibona na warabyemera ariko niba hari umuntu muhogo ndi kureya muri yero Mbappe regarde mon Mbappe ni numero ya mbere ndebera Mbappe no kujya kuri bench na Griezmann ndebera Griezmann ariko bakize muri kimwe cyakabiri ariko barahageze ariko ntibari mu bihe byabo impamvu bahageze ahubwo kurundi ruhande sindi mo mbonere ma defensif y'u Faransa itari tayari gose ariko ni Ferguson waje wabivuze ngo ubusatirizi buzaguha match sindi mo mbonu bwugarize umuntu numwe mu bwugarize bw'u Faransa utari tayari sindi mo mu uvuga ko defense y'u Faransa ari ya mbere muri iri ni defense na Kante defense mu mikino itanu itsinzwe igitego kimwe nabwo cyapena irimo iragendera ku bwugarize cyane rwose iri consistent cyane mu bwugarize baranakina neza bakina neza cyane aha barakina neza France bamaze gutsindwa igitego kimwe barakina neza pe muri no yero bamaze gutsindwa barakina neza rwose cyego cyari Lewandowski cyonyine vuga ngo imikino vuga imikino 5 5 kabisa ni cyari Lewandowski kuri penalty mu minota 150 igitego kimwe nabwo cyane nayisubiwemo eh nawe muzamu yari yahanduyemo yego Koromani rero amahirwe yagize nuko ekipe yageze muri kimwe cyaka washingiye kukimwitirira nkawe ni wewe wamunyitse namuvuyeho namuvuyeho naba ati nago nakomeza kugira inyuma y'uyu muntu ariko no muntu witwa Kamavinga yahushije igitego mwabantu na Kamavinga nawe witwa Osman Dembele mu byukuri ni wewe waje kugira Koroma Kylian Mbappe nawe ni ari ni gicucucucu gituma turabona muri no mikino ya Ero nawe nawe hari arabeshye nto reka rero